hari ikintu twasabye RBC twasabye ubufasha kugira ngo igihe cyose musohotse nk'uko byagenze turebe abantu bifuza guhigana n'abandi kugira ngo bagaragaze yuko bagize uruhare koko muri changement cyangwa se myitwarire y'abantu mu bijyanye na HIV. Mwagiye musohora inkuru nyinshi mu minsi yashize, dutanga itangazo rihamagarira buri munyamakuru wese, waba wandika kuri televiziyo na kuvuga kuri televiziyo, kuri radio, cyangwa wandika mu kinyamakuru cyawe, kohereza inkuru kugira ngo tuyishime ku mugaragaro. Ibyo twarabikoze, dutanga iryo tangazo rigera kuri buri wese mu bantu cyane muri ahangaha. Ariko kwa kundi wohereza abantu siko wakira bimwe. Hari bamwe bagenda buhoro, abandi ntibabikore, abandi bakazana bashyiramo imbaraga nyinshi. Twakiriye rero inkuru zitandukanye dukoresheje ikoranabuhanga. Dutanga Google Form. Iyo Google Form yari ifite ahantu hagaragaza yuko koko uri umunyamakuru, ukagaragaza press card yawe. Twagusabye nanone nk'umunyamakuru kuduha iyo nkuru, ufashe kategori ushaka kujyamo, niba warakoze investigation, niba ari inkuru zijyanye no ku future story, cyangwa se niba ari inkuru isanzwe imwe twise news reporting n'izindi domain. So tuyishyira muri ubwo buryo kugira ngo nanone abantu bo kugunganira ahantu hamwe, buri wese tumufashe kugira ngo twakire inkuru ye bizana aho icyo yashaka kuyigezaho mu baturage. So ibyo twarabikoze, turabyakira. Tumaze kubikora rero, tuhita tubona yuko byaba byiza tubishyira ku mugaragaro, kandi tukifashisha n'impuguke cyangwa se n'abafatanyabikorwa bashobora kudufasha kugira ngo nitujya gushima hatabaho kwibeshya kubera intege nke, cyangwa se kubera kutamenya, cyangwa se nanone bigaragare ko twabishyize ahagaragara nta muntu duheje. Tujya kwifashisha ubumenyi dusaba ubushobozi izindi nzego. Twandikiye RBC kugira ngo duhe umuntu nk'abantu nyine bakora badukuriye mu bukangurambaga. Tureba RGB naho turayandikira, twandikira Kaminuza y'u Rwanda kugira ngo baduhe umuntu. Ariko muri abo bose ukuntu twabikoze ni nk'uko twabikoze ubushize. Mu by'ukuri ubu ngubu ni inshuro ya gatatu tugiye gutanga ibihembo ku bantu bahize abandi twifashisha izo mpuguke. Tugize Imana ntabwo bagiye kure abantu twagiye dukorana ubushize, nubwo benshi batagaragaye cyane kubera ibihe turimo bya campaign. So twagiye twifashisha bamwe nanone muri twe basanzwe bayobora amatimu yabo, batari abangabo bavuye hano aribo ba chief editors mu matsinda bari kubitera. Twifashisha bamwe mu banyamuryango cyangwa se abanyamakuru bacu n'abandi bo hanze. So ahangaha rero nababwira yuko ari akazi katari koroshye, cyane kwakira inkuru ya buri wese tuzi ko uyu nguyu agomba kwitanga kandi akayitubaza kugira ngo bigaragare ko twayakiriye. Hanyuma kuyikosora, nari mvuze ko twafashe abantu mu matsinda baturukamo kugira ngo inkuru tuyemeze habayeho umwanya. Icyo mu buryo burambuye turaza kubiha umuntu ukuriye iri tsinda. Aka kanya rero yewe umuntu wabiteguye nagiye ku ruhande. Icyo nakoze ni ugushaka izo nkuru zose umuntu mwazitanze nzishyira mu maboko y'iryo tsinda. Iryo tsinda rero reka dusabe, ndagenda mvuga umuntu, muvuga ku giti cye, nawe yegera ahangaha imbere. Ndahera ku muntu wari udukuriye muri aka gatsinda, ni Bwana Eugene Gabimana. Bwana Eugene, karibu, reka tuguhe umwanya hano hagati. Nk'abantu bakuru, ni metodology yakoreshejwe ku buryo umuntu yakoraga ari free kandi agakora nk'umuntu mukuru ufite intego. Niyo mpamvu nawe aba chief editor byaraboroheye kuko ntibigeze badusunika, badutwaye nk'abantu bakuru, tubyumvikanaho ku buryo n'inkuru turi gukora buri wese ari kurwana yikoresha, atari ukuvuga ngo ni intego cyangwa se ni itegeko ko akora inkuru. Nsoza ntabwo nabura kuvuga kuri logistique.
logistique nayo uburyo byari bipanze Sandra numva nta muntu utamushimira kubera ko akazi ke yagakoze neza. Mu buryo yabikozemo abasirwa abanyamakuru dusanga dufite ikibazo cyo kubona PRDM cyangwa se na transport mu kazi. Ahenshi usanga nk'ubu twagumye kuba turi dutegereje icyumweru kizakurikira kugira tubashe kubona transport. Iyi methodology rero ikomeje bigakorwa muri ubu buryo yenda n'ahandi bakazayiboneraho no kubikopera umunyamakuru yakora akazi ke akagera kuri objectif 100% nta kibazo. Murakoze. Murakoze, nitwa Gatera Stanley, rero uhagarariye itsinda ryo mu Majyepfo, twakoze mu karere ka Huye na Nyamagabe. Nk'uko rero n'abandi bagenzi banjye babivuze, twahagurutse hano twihaye gahunda yo muribuka ko twari bakeya cyane, noneho tugezeyo iryo joro. Umunsi twagezeyo nijoro nyine abagenzi bacu batatu nabo batubwira ko bagize izindi gahunda bagomba gusubira i Kigali. Ubu muri batwara abantu 11, batatu batuvuyemo nyine tubona ko ari icyo, ariko iryo joro twakoze inama turaganira turavuga tujyayo byose nubwo twasigara turi batatu tugomba gukora akazi. Twiha gahunda rero ko dukora akazi uko bikwiye. Umunsi tugenda twagezeyo bwije tujya mu by'amacumbi kuko amacumbi yari yabaye ikibazo mu Majyepfo kubera kampeni z'amatora, ariko nyine twashakishije amacumbi tubona aho ducumbika twese ahantu hamwe kugira ngo bidufashe gukora coordination y'akazi. Bwarakeye rero tujya guhura n'umukozi ushinzwe ubuzima ku karere ka Huye, duhurira kuri centre de santé yitwa Sovu, kuko abandi bayobozi bari babuze, niwe baduhaye ku bijyanye no ibyo twashaka kubaza bijyanye n'ubuzima, niwe bagomba kudusubiza. Turaganira, baratwakira, buri munyamakuru arabaza uko bitewe n'inkuru yashaka gukora. Tuva aho ngaho tujya kuri centre de santé ya Nyamagabe, naho ko hari twari dufitanye rendez-vous na muganga wo kuri ibyo bitaro, kuri icyo kigo nderabuzima. Baratwakira naho turaganira, tuvayo dusubira aho twari ducumbitse Huye. Umunsi wakurikiye kubera ko twagomba kujya Nyamagabe tubonanye na vice mayor, ariko atubwira ko bitari bukunde kari mu nama. Twakomeje kuganira na vice mayor inshuro nyinshi, avuga ati muje mu bihe bibi nta mwanya dufite, dusubiriye Huye tutabonanye nawe. Turaganira, twakoreye mu itsinda dukorera hamwe, nta kibazo cyabayemo uretse abo batuvuyemo bakagenda. Gusa nyine umusaruro twakoze tumaze gukora inkuru 10. Hari bagenzi bacu 2 nibo batararangiza gukora inkuru, ariko abandi ngira ngo hasigaye nkeya cyane ku buryo tubona umusaruro urimo nta kibazo gihari. Wenda mu dushya twabonye hariya, hari gahunda twasanze yo bita ngo Shisha Kibondo, ariko imwe muri izo ngizo harimo ngo kubyara abana muri batisimu, abana barwaye bwaki, umuntu akamubyara muri batisimu kugira ngo bimufashe kumukurikirana. Mbese ako niko gashya twasanze hari, kugira ngo ibindi muri rusange numva nta kindi cyatuvuye, nta kubona umwanya gusa n'ibyari bituye ku bayobozi, ariko ahandi byagenze neza. Murakoze. Nanjye nitwa Gerard Manzi, nkaba ryo kuri itsinda ryari mu Majyaruguru, twari abantu 20, ariko tuza kurangiza turi 19 kubera ko mwagize izindi nshingano zituma ajya mu kandi kazi bamwoherejemo ahasanzwe akorera. Natwe rero kimwe n'abandi twahagurutse ku wa 4 twerekeza mu Majyaruguru, twari twakoze contact n'abantu twagomba kuganira nabo, cyane cyane ko twagomba kwibanda ku bintu 3 cyangwa 4. Hari icyorezo cya sida n'ibijyanye n'ubwandu bushya, hari indwara zitandura, ndetse hakiyongeraho n'indwara zirengagijwe cyangwa se zititaweho.
indwara zititaweho. Undi twagomba kubonana nawe visi meya affaires sociales, ariko kubera kampanye yo mu majyaruguru biragorana ntitwabasha kubonana. Twagiye nanone muri Burera kuri ku kigo nderabuzima cya Cyanika ku mupaka kugira ngo turebe serivisi z'ubuzima zihatangirwa cyane ariko ari ku mupaka hakaba hari n'urujya n'uruza rutandukanye. Tujya nanone kuri centre de santé ya Gitare ni muri Burera ariko muri Kagogo ahantu hasa nkaho hitaruye cyane ntuze hitaruye umuhanda navuga ngo ari nk'icyaro. Aha naho twari tugiye kureba serivisi zihatangirwa z'ubuzima, ariko nanone impamvu twahitagamo aha ngaha ni uko hari na mining. Hari ikigo cya mining kinini gikoresha abantu bagera kuri 900 hafi 970 baba muri iyo centre. Hakaba nanone n'umuhanda urimo gukorwa n'Abashinwa n'abandi bakora n'uzahuza uzaza ukagera kuri base nimba nibuka neza. Ni ukuvuga ngo hari urujya n'uruza rwinshi rutewe n'abo bantu bo muri mining, rutewe nanone n'abakozi bariho bakora umuhanda. Twagomba kurebera no kuntu cyane cyane kubijyanye n'ubwandu bushya bwa virusi itera sida, ingamba zihari, ingamba zafashwe. Abangaba twaraganiriye nabo. Abandi twabashije kuganira ni umuyobozi mukuru wa hopitale ya Ruhengeri. Hopitale ya Ruhengeri nayo yashyizwe muri ya mawapito nanone afasha mu kwigisha, ni teaching hospital. Nawe yaradufashije aratuganirira duha senteze noneho ku bibazo byose twari twagiye tubona hirya no hino twagiye bijyanye n'indwara zitandura, bijyanye n'indwara zirengagijwe cyane cyane nka twagakora ku ndwara y'ibindido igaragara muri buriya buce muri kariya gace ka Burera ndetse na Musanze. Banatubwiye ko bariho bakora ubushakashatsi bafatanyije na Kaminuza y'u Rwanda ndetse n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC. Nabyo ni ikintu cyiza twakuye aho ngaho, bariho barakora ubushakashatsi ku ndwara y'ibindido. Imbogamizi zimwe twahuye nazo navuga ni ukutabona visi meya, ariko nanone ko tutarabona visi meya tukabona umuyobozi w'ibitaro bya Ruhengeri. Byaradufashije kubera ko yakoze overview ya Musanze ndetse na Burera, kubera ko mu byo areberera harimo Musanze ariko hakabamo n'amasantere de santé ya Nyabihu amwe, ya Burera ndetse n'Agakenke. Urumva byadufashije kuko yaduhaye senteze y'aho hose mu masantere de santé yose amagera kuri 29. Imbogamizi yindi twahuye nayo ni aba MSM cyangwa se bariya baryama n'abahuje ibitsina. Twarahuye ariko ntabwo biberewe kutuganiriza. Tubifashijwe na titulaire wa centre de santé ya Muhoza yarabatuganirije turavugana, ariko bagaduha amainterview baravuga ngo nta nyungu bari babibonamo, ngo rimwe na rimwe bari igihe abanyamakuru ngo bahindura inkuru bagashaka gutwika cyangwa se ngo kubaboneraho amaviews, twakabaforsa turabihorera. Ikindi ni abantu bafasha abantu barwaye ibindido hariya mu kubaha ubuvuzi. Twagize imbogamizi y'uko umuyobozi wabo atarahari. Baravuga ngo ntabwo twari twamuteguje mbere, kandi ntabwo yatuma tuganira n'ababeneficiaire babo adahari. Bitubera imbogamizi, ariko tuvuga ko tuzabona indi opportunité tuzagenda tukajya gusubira tukaganira nabo, kubera ko hari centre eshatu. Hari centre yitwa Saint Vincent yari mu mujyi wa Musanze, hakaba na centre de santé ya Kinoni n'indi centre de santé yibuka neza zibafasha zibitaho kugira ngo kubera ubwo burwayi bwabo. Ni ukuvuga ngo n'ahandi barabavura, ariko izo centre eshatu zo zirabafasha cyane by'umwihariko. Bivuze yuko nitwongera kubona indi opportunité tuzagenda tukajya kubareba. Muri make ngini ibyo navuga. Ikindi ni uko ekipe twari kumwe ni ekipe mu by'ukuri twakoreye hamwe, tutagoranye, itarigoye. Reka bivuye gutyo nanabashimira, mbona kandi no kubashimira, ari ekipe nziza. Uretse bagize ikibazo cy'uko bamuhamagaye ku kazi gusa akagenda, ariko bandi byari bimeze neza kandi na production ziraboneka bimeze neza. Mu byo bandi bavuze, reka tumusabe gusa umwihariko avanye hari ahantu agereranyije n'ibyo yumvise. natwe nk'abandi na challenges zirenda kubera kimwe cy'umutwe iyo ngiriye bikorera abantu bikomeje kwiyamamaza, kandi twari tumeze nk'abari hagati ya Rubavu tukamenya hakabaho na Musanze, niho byatangiye byombi. Twari dufite umunsi umwe wo gukora kuwa gatanu, tukazongera ibindi tukabikora muri weekend
umunsi mukuru w'iki ariko akazi kakabonekera gutangira kuwa mbere nabwo byavuye kuba kuko nko mu karere visi meya twagiye yaduhaye gahunda ibibazo twabimuhaye tugize telefone yawe tugiye mu biro sekretari aratubwira ngo yaje ananiwe araryama ubuyobozi bw'usubizaho araryama ariko nyuma kubera ibibazo twabimuhaye yarabisubije byose turabifite twamubwiye tukabidusubiza kimwe ku kindi kugira ngo wenda natwe twakoreye kwa santere do sante ndetse twongeraho n'ibitaro ariko icyo gasi yahereyeho wenda ntabwo ari uko wambaye yuko yaza kugura agacupa nk'uko yabivuze ariko abantu twageranye bwari 26 abandi bamwe 10 n'abangaya ariko aba bantu bose uko wenda yabiketse siko byabaye ni abakorege ntawe twakoranye ntawe twagiranye ikibazo ikimenyimenyi y'uko azakira inkuru 26 zose z'abasozo umwihariko navuga wenda nuko twabonye ahantu hari akamaro k'abajyanama b'ubuzima ibi nka santere do sante twagiyeho yo bita muri Kabare muri Kanzenze muri Rubavu Kabare muganga yatubwiye ati se ko nta bantu tubona ati abajyanama b'ubuzima ibintu byose barabikemuye ati kwakira abarwayi ibintu byabaye nk'aho ntitubabona tubona aho tuvura abajyanama b'ubuzima basigaye bafite akazi nibo baragakora uburyo ubona ari puratike nziza abandi bakigiraho nayo ibyo ni ibisanzwe ariko kubona ahantu hari igisonga ugakumira umuzungu byari ikibazo kubona n'ibikuri ukareba ugakumira abandi nta kibazo babasha kumvikana ubwo afite acu bayoboye amatsinda hirya no hino mu gihugu challenge ya mbere nuko bose babigarutseho nuko bamanutse mu gihe campaign nayo yatangiye icyo ni ikibazo gikomeye yaba kuri bo kugira ngo babone aho bari basabye rendez-vous yaba no ku banyamakuru ubwabo so ubu ngubu ikintu numvise nuko biracyari muri exercice inkuru ntabwo zari zasohoka wenda tubatubwire mu kuzana iki ahangaha wenda batubwire mu inkuru 25 nta n'imwe cyangwa reka tube twaretse kuko hagati aho twashinze n'urubuga aho twakira bamwe bihuse batagiye gusohora inkuru so ubu ngubu rero nibwira yuko akazi kabo nibwo gatangiye kuko randevu mwarazibonye murabaza muvayo mwagiye mucishamo n'utundi ibyo ari byose mwabonye ko gukorera muri kimwe ari byiza ku bantu babizi neza ukuntu twagiye dukora niyo exercice ya mbere twakoze nk'ingiyi twari duteze rero ibi ngibi kumva ngo haravamo iki mwari kuzagenda wenda mukavayo mutubwira ko bimwe byananiranye ariko mwashyizemo imbaraga zanyu turabibashimira cyane so turakomeza